Si uri guhakana ngo Bruce Melody ntabwo yagiye muri Illuminati cyangwa ntabwo yajyamo? Bruce Melody wabonye aperforminga kuri stage ya Move Africa. Yes, urebe neza aho ka video kari aho hasi, urebe ukuntu yinjiye kuri stage. Yego, ni ukuvuga ngo yaje ari mu gisanduku, mbese cyari igisanduku nimwe yaturutse. Bisobanuye iki? Bamaze kumufatisha. Yes, ubu ngubu ari muri groupe, ariko kiriya kimenyetso ngira ngo nicyo kiri bugaragaze cyane ko Bruce Melody yagiye muri Illuminati. Ese wari ubizi ko Bwiza ariwe muntu uzaba nimero ya mbere gusinya mu ishyaka rya Illuminati, ari Bruce Melody umusinyishije? Yes, comment rero zose muri kubaza, cyo nagusubiza ni kimwe: nta shyamba, nta shyari, ahubwo ndi kugeza kubahumura ku maso, mutangire murebe. Bitewe n'uko munsi ko mu Rwanda ibyo bintu bidakunda kubamo, ndahamya ko ufite ishingiro ryo kuba wabaza gutyo cyangwa se ukanantuka. Yes, ariko ndagira ngo nkwereke ko Bruce Melody, mwabana, mureka ajye muri Amerika, mbahaye.